Doomsday Plane, l'avion de l'apocalypse, ni indege yiswe y'umunsi wa nyuma w'imperuka n'iherezo ry'ibihe. Kubera iki indege yiswe yo ku munsi w'imperuka? Imperuka ibivugwa ahangaha n'intambara kirimbuzi ni indege rutura abarusiya bise Ilyushin 80, izina ry'ibanga cyangwa kode yakozwemo ni IMAC. Iyi ni indege y'agatangaza ubwayo n'ubuvumo n'ubwihisho buguruka mu kirere mu gihe isi yaba iri mu ntambara kirimbuzi. Bivugwa ko nta cyayimena kibaho, byemezwa ko ubwo ngubwo no kuyirasa nabwo nta cyayahuranya cyangwa ngo kiyihanure, habe yewe no mu bihe ibinyabuzima byose byaba byorekwa n'ibisasu kirimbuzi, iyo yo ngo yagurukana abayirimo ikabakiza iryo shyano. Ntabwo Ilyushin 80 yari indege yagenewe guha izo serivisi abarusiya bose, oya, ni ya perezida wabo wenyine. Ubuvumo bwe bwigurukira n'ubuhungiro mu ntambara zose zibaho, perezida n'umuryango we n'inshuti ze, n'ibyo yagambirira gukiza byose bikinjizwa muri iyi Ilyushin 80 igahinduka nk'inkuge ya Noa, ariko yo yogoga ibicu hatari amazi y'imyuzure nka Noa. Bayigurukije inshuro nyinshi mu kirere cyo mu Burusiya, rubanda rw'abamoscovete nabo baturumbuka mu mazu bwangu bajya mu mihanda no ku mabaraza, ikiganza ku maso bayahanga Ilyushin 80 mu kirere cyabo rutura igaragiwe n'izindi ndege z'intambara MiG-29 zinyaruka ku muvuduko udasanzwe. Ubwo uretse kuba indege ihenze cyane kandi nini, inafite izo nshingano zihariye zo kuba ubwihisho buguruka mu bihe habaho intambara kirimbuzi. Ilyushin ni indege isa n'iyari yaraburiwe irengero, abarusiya bibazaga naho yabiherereye kuko hashize imyaka 12 nta muntu n'umwe yirabutswe. Abarusiya uretse kuyita iy'imperuka, abandi bayita indege y'ibimanuka cyangwa kibona umwe, kuko nabigeze kuyigera iruhande muri abo barusiya cyangwa se ngo banayibonere kure uko nk'uko iguruka mu kirere ni mbarwa gusa. Mu miterere y'iyi ndege ubwayo isa n'urufi runini rwa balene, indege itagira idirishya na rimwe muri yayandi bita hublot mubona mu mpande zombi z'indege. Ni imbere gusa kuri cockpit aho wavuga ko abayitwaye barebera honyine, aho niho hari amadirishya. Ubwo ibyo nabyo kandi bikaba atari ibirahure bya bindi bijanjurwa, nta cyabirasa ngo bizagira icyo biba cyangwa ngo bibe byanahongokaho n'akamanyu kangana n'agacanga kamwe. Ifite umuryango umwe gusa yinjirirwamo ikadadirwa hose, mu gihe izindi ziteye uko nguko kandi zingana nayo ziba kenshi ari imiryango itatu zifite. Ilyushin 80 muri byinshi byayigize indege yihariye muri uko uko bigenewe kugurutsa perezida w'Uburusiya uhunga ibitero by'ubumara n'uburozi n'ibisasu kirimbuzo bwabyo. Ni indege yashyizwemo za generateur bwite mu gihe haba n'ibibazo ibyo ari byo byose by'umuriro cyangwa amashanyarazi. Ni indege kandi yashyizweho uburyo butandukanye bwo kuyongerera amavuta ayigurutsa, bigakorwa ikiri no mu kirere bidasabye kururuka, ku buryo biyiha ubushobozi bwo kuguruka mu kirere igihe kirekire cyane nta kivuga icyo ari cyo cyose imanuweho, ikaba yazunguruka ityo isi inshuro nyinshi bibaye ngombwa, igahama mu kirere, ikaba yarongeweho za radar zituma nta radar cyangwa za satellite ziyibona mu kirere ngo ibe yakumirwa cyangwa hagira abayitega kuko bamenye ko iri mu nzira iberekezaho. Ibyo byose bikayiha n'ikoranabuhanga ryo gutumanaho n'amato agendera munsi y'amazi, akaba yahabwa n'amabwiriza yo kurasira ibisasu kirimbuzi. Ubuhangange buvugwa kuri iyi ndege y'Abarusiya na ko ya Vladimir Putin ntabwo busanzwe. Ibyo byatumye hashakishwa inzobere zo kuyisobanura, mu gutungurana kwinshi kugarukwaho abandi batangazwa n'ubuhanga Abarusiya bayuwakanye. General Dominique Trinquant yahoze ari umuyobozi mukuru w'ibikorwa by'ingabo z'Abafaransa muri Loni, ibyo we ntabwo yemerangwa nabyo ijana ku ijana. Atoya, ibyo byose ntabirimo rwose mu gihe yagurutswa mu kirere cyarashwe mw'intwaro kirimbuzi. Kuvuga ko ntacyo yaba, ndumva ibyo bitashoboka, kandi nabwe ndakeka ko atari uko mubifata kuko icyo gihe ingufu ibi bisasu bihuha ni kirere ubwazo, nubwo yaba agatangaza iteye iyo ndege ya Putin nubwo idafite hublot, ibyo ntabwo byatuma idahuhwa ako kanya mu kirere ngo ibe yanabirinduka. Ahubwo urazi se, ibintu byo mu Burusiya byose bibamo ibikabyo bidasanzwe. Sinzi iby'indege cyane, reka tunabyihorere wenda. Ariko muribuka vuba ahangaha muri Ukraine ubwo Abarusiya bavugaga ko misile barasayo ngo zitarabaho ari iza mbere zitangaje ngo kandi zitajya zinahusha ngo ziyoborwa neza zikagezwa ku ntego, ariko zarahushije kenshi kandi ibyo ngibyo murabizi, zimwe ahubwo zikagenda zigasandarizwa ahantu hatari n'umuntu n'umwe cyangwa se inyubako iyo ariyo yose rwagati mu mashyamba. Singizi misile zindi nanone ngo za Samarita Abarusiya birirwa barata bavuga ko nta kintu gishobora kuzibona cyangwa kukizitangire. Oya,
ibyo bintu byose by'abarusiya bibamo kubeshya kwinshi no gukabya kudasanzwe. Ibyo ngibyo ni ibintu Putin akora buri gihe agambiriye gukanga abandi, kenshi ntabwo biba ari byo. N'iyi ndege ubwo nuko ubutumwe nyuma yayo n'ububa bugira buti twebwe abarusiya buriya twashoza n'intambara kirimbuzi tukabarasa ibisasu byacu kirimbuzi, namwe mukaba mwarasa ibyanyu, ariko twe tukamenya n'uko tubyirinda tukaba twahunga dutega indege nk'izi ngizi. Umva, njyewe ntabwo iyi ndege nyifata nk'agatangaza, byanashoboka ko nyine ari uko nguko inakoze, ariko n'ibisanzwe nta gitangaza n'umwihariko numva ifite udasanzwe. Ibyo ni ibyo abanyaburayi nyine bavuga kuri iyi ndege y'Iryoshende, rimwe bikanagaragara ko ari ukwihagararaho wenda wasanga ari indege gitangaza koko. Ariko nanone ntabwo ari iyo yonyine iriho mwese, nubwo abarusiya nabo bayigarukaho cyane uko nguko byihariye. Ariko si iyo yonyine gusa ikoze muri ubwo buryo byitwa ko yaguruka na perezida mu gihe haba habayeho ibitero kirimbuzi. Nta nubwo kandi nayo ari nshya irashaje, bitari byo kuba yatakaza ibyuma ahubwo by'ubuhanga yakoranywe n'ubwa kera, nta gishya kiburimo cyangwa se n'igihe yubakiwe, ni ya kera nyine, ndetse n'abandi bakuru b'ibihugu bitandukanye. Ariko bitari byinshi nanone nabo barazifite, nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kenshi usanga abantu bahora bagaruka kuri Air Force One. Yego, nayo ni indege gitangaza, ariko nayo ntabwo ariyo ya nyuma, kuko mu gihe cy'ibitero nk'ibyo ngibyo kirimbuzi nayo bisa naho nubwo bigarukwaho, ariko ntabwo ariyo nkugiye iguruka perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatega. Nabo bafite iteye nk'iyi Iryushin 80 y'Abarusiya, yabo ni Boeing Airborne Commandment Post nuko bayita. Rero ku rundi ruhande nubwo zombi ari zagatangaza, ariko indege ziswe izo munsi w'imperuka Doomsday Planes si ya Putin gusiriho mwese, iye irahari Iryoshine 80 abo muri OTAN bo bakunze no kuyita Max Dome. Ariko na Biden ubwo ngubwo afitiye isanzwe ari Boeing A-4B, zombi nizo muri ubwo bwoko. Ariko kugeza ubu ngubu nabo ngabo ko ari babiri bonyine bazigira gusa mwese, ubwo biramuse bicetse hakaba intambara kirimbuze nk'iyo ngiyo wenda bazi hamo lift abandi ba president b'inshuti zabo, kuko bo ntazo bagira neze byiri gusa zibaho mwese, uretse raka yabo kadasanzwe kazubaka. Hari n'ikoranabuhanga ubwo ngo bwa handi riba ritaragerwaho ngo nabo bubakizwa ndege z'imperuka zo kwitabazwa ku munsi wa nyuma w'ibisasu kirimbuzi byaba birimbura abasigaye bose mwese. Byose bisa naho byaba ari ibintu byoroshye kuri bamwe kwihutira kuvuga ko Burusiya bwagira ibibazo bikomeye cyane by'ubukungu, abijyana n'ibihano byinshi bwakomeje kugenda bushyirirwaho mu bihe byose byahise kugeza n'ubu ngubu barwana na Ukraine, cyangwa se nanone ko ari igihugu cy'ubukungu bwagumye hamwe ku murongo umwe utambitse bukarambarara, aho bitanakoroha ko burenga buzamuka ngo butere undi mutaru bigaragara. Benshi nuko ngo bakomeje kugenda babona Uburusiya mu buryo batagiye muri byinshi hahita hagaruka ubwo ngubwo, nko ku ngingo y'uko ari igihugu nanone cy'abaturage ku ijanisha rinini bashaje mu Burusiya. Hanyuma muri ibi byose hagakomeza kwibazwa nanone ngo President Vladimir Putin w'u Burusiya w'icyizere kivana hehe, ko bisa naho ntacyo bikomeza kumubwira mu maso ye. Ibihano byose nikomirwa kongeraho nikomanirizwa ryo musubirizo hafi mu bintu byose igihugu cye gikomeza gushyirirwaho n'amahanga ijyana n'intambara yatangije kuri Ukraine. Ibyo ni ibihano mu by'ubukungu birenze kure cyane byigeze gushyirirwaho ikindi gihugu kitabuze na rimwe kuba umufatanyabikorwa w'u Burusiya, Iran, ariko cyo bikagusha ubukungu bwacyo bitavugwa. Nyamara ibi ngibi byo rero bisa naho atari uko nguko byahita bigendekera u Burusiya. Hari impamvu nyinshi zigaragazwa ko ibyo bihano byose by'amahanga atari ko byahita bituma u Burusiya nabwo burambarara hasi mu by'ubukungu, kuko ngo niyo byagumishwa ahubwo atari nako byatuma Uburusiya buhita burambarara hasi, kuko mu by'ubukungu niyo byagumishwaho nubwo ubungubu ibihugu bimwe na bimwe mu Burayi nabyo byatangiye kugaragaza ko bitakibishyigikiye ibihano nk'ibyo ngibyo. Impamvu zo kwihagararaho ku Burusiya uko byagenda kose bigaragazwa ko zikiri nyinshi mu maturufu nabwo buryamanye atari make. Uburusiya busa n'ubwihagije cyane muri byinshi iyo bigeze mu by'ubukungu, bukagira ubwo rero n'impamvu bwamara igihe kinini koko bwirengagije ibihano hafi byose bushobora gushyirirwaho. Bigaragazwa rero ko bwakwihagararaho gute u Burusiya? Kuri iyi ngingo harebwa byinshi, ahubwo ngo bw'iyo birebewe mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, aho ngaho u Burusiya burihagije bikomeye ku buryo kugira ibyaburi imbere mu gihugu ngo habeho inzara icyo ngicyo kiri mu bitashoboka vuba aha ngaha, ngo hagire uvuga ko Abarusiya ubwo ngubwo bishwe n'inzara cyangwa hari ibiribwa n'ibinyobwa babuze ngo kubera ko hari ibihano n'ikomanirizwa bashyiriweho n'ibindi bihugu by'amahanga. Kereka ngo wenda habashije kubaho uburyo bwo kubambura n'ibyo basarura, kandi ibyo ngibyo nta buryo nyine nk'ubwo ngubwo buriho byakorwamo. Icyo ngicyo kivuyeho harebwa nanone iby'ibanze ku ngufu n'imirimo y'inganda zabo,
ni ikintu gikomeye cyo kurebaho koko mu bintu nk'ibi ngibi byo gufatira ibindi bihugu bihano aho ngaho rero byabagaze ndetse na petrole n'ibindi byose byibanze ku ngufu zizongurutse imashini yose y'imirimo y'inganda ibyo ngibi by'Abarusiya babyifitiye ubwabo ku kigero cyo kubibona bakabitunga bakanabicuruza n'abandi mu isi ku ngano nini cyane ntabwo haboneka uburyo inganda z'Abarusiya zahagarara ngo umusaruro zikomokaho ube wakomwa mu nkokora n'ibihano bashyirirwaho zo zizakomeza gukora n'ubundi uretse ibyo by'imirimo y'inganda ubuhinzi n'ubworozi hakurikiraho noneho iby'imirimo ijyana na tekiniki kongeraho n'ikoranabuhanga nacyo ni igice Uburusiya bwitejemo imbere bihambaye ku buryo banafite umwanya ukomeye w'uko babageze ubwo bubasha no kukwiba amakuru no guteza akaduruvayo gahambaye mu butasi bukoresha ikoranabuhanga no gushimuta amakuru bakayakoresha nk'intwaro ku bari basanzwe ari banyirayo ni byinshi bagenzurira iwabo bikagira ingaruka mu bindi bihugu mu bice byose by'isi nta bihano bifatika biho byabambura ubwo bushobozi n'ubuhangange babifitemo kugeza amagingo aya mu ikoranabuhanga ryifashishwa mu kurinda umutekano w'igihugu cyangwa se kurinda ikirere cyabo ibyo ngibyo nabyo ni ibintu bya ngombwa cyane birebwaho mu bihe nk'ibi ngibi by'intambara ibyo nabyo Abarusiya barabishoboye nta bufasha babikeneraho nk'ibindi bihugu byinshi mu Burayi n'ahandi mu isi ahubwo babiteramo inkunga abandi ibyo byose tugarutseho rero bituma guhangana guhana no gukumira Uburusiya ku buryo byahinduka ibintu bibugamburuza mu migambi yabwo ya politiki bihinduka na by'ibintu bigoranye cyane biraho umukuru utoroshye uruhande bahanganye bibaza icyo babukoraho nuko bahera kubafunga byose byagiraho bihurizwa no kuba umuyoboro wose wagiraho uhuriza ibindi bice byese n'Uburusiya bakabikora buri gihe bashakisha aho babukubita ngo bubabare bubyumve koko bisaba nyine kuhashakisha hose mu bice byabugiraho ingaruka koko kuhabona nicyo kigoranye kwihaza muri byose nicyo kiranga ubuhangange ku gihugu ni nacyo bivuze rero hari ingano itari ntoya muri ubwo buhangange Uburusiya nabwo bwarangije kugeraho kenshi bisa n'ibigenda byiyibagizwa mu mateka ko nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bihe birebire zakoze byose zihugiyeho zonyine ukwazo ariko ibyo ngibyo zibikura muri ubuhangange butangaje zagiye zigaragaza ari uko habayeho ibicika hirya no hino mu isi nko mu ntambara z'isi zikareka abarwana bagahangana zo zikabyinjiramo nk'umusifuzi uhagarika umukino ako kanya zigatsinda intambara zigahita zinashinga imirongo mishya sikurikiza mu bihe bikurikira iyo ntambara kandi n'ubusanzwe muri rusange ibintu bikomeza kugenda mu mujyi umwe nta gihinduka kinini bigahindurwa nyabyo nuko haduka intambara zikomeye nk'izi zitwe zese maze abazitsinze nabo bakabona gushinga indi mirongo mishya ijyana na politiki z'uruhande rwatsinze ibyo nabyo bigumaho uko nguko kugeza nanone habaye indi ntambara nk'iyisi iza kongera gucanga amakarita mu mukino mushya noneho w'amahame nayo mashya yo gukurikizwa hose mu isi nuko bigenda mu bintu byose ku rundi ruhande byaho ubwigenge nyabwo ku Burusiya mu bijyanye n'ubukungu n'ibyo bihano byose mu kwihaza ubwabwo si ibyo by'ubuhinzi cyangwa inganda n'ikoranabuhanga gusa buriya amafaranga ayo ngayo aho ava naho yerekeza n'inzira binyuramo kandi urwo rugendo cyangwa se umuhanda n'inzira bicamo zigenzurwa nande icyo ngicyo kiba ikintu gikomeye cy'ingenzi cyane ku bihugu n'ubuhangange n'ubwigenge bwabyo mu by'ubukungu ndetse n'ibindi byose aha rero niho nanone harebwa neza uko Uburusiya bwabasha kwihagararaho koko mu gihe kinini bwarakumbiwe mu bindi byose iyo ni inzira Abarusiya mu kujya kwishora mu guhangana n'andi mahanga yose y'isi muri ibi bihe nabo basa n'ababanje kurebaho neza banki nkuru y'Uburusiya ubu ngubu bushyirwa ku mwanya wa 11 mu by'ubuhangange n'ubukungu mu isi ni banki iri ku mwanya wa 5 ku ngano nini cyane y'amadevize yakusanirije hamwe mu myaka itari myinshi cyane ishize ayo yose ku ngano nini haramutse harebwe ngo ni ndubitse amadevize menshi y'abandi muri banki nkuru z'ibihugu ingano nini cyane yayo ku mwanya wa 5 yose arabarizwa i Moscow mu Burusiya ibyo rero bituma mu bihe nk'ibi Uburusiya bwakumirwa mu bucuruzi mpuzamahanga mu gihe runaka utanarebye ku zindi nzira nabo bashobora kwifashisha mu kubirengaho nyinshi mu bufatanye n'ibindi bihugu by'imirongo ya politiki yihariye nabyo bidakozwe ibya utane nk'abashinwa ndetse n'abandi mu gihe n'ubu ibyo byahise bikurikirwa ku kanya no gutakaza agaciro ku ruble ry'Abarusiya nyamara iyo ngano nini cyane y'amadevize Abarusiya birunzeho gutyo nayahita biturufu rikomeye cyane ryatuma ubukungu bwabo bukomeza guhagarara bugomba mu gihe kitari gito ibyo ngibyo se by'Abarusiya babashije kubikora bate kugira ngo barundanye amafaranga yandi yose y'amadevize y'amahanga iwabo bakayashyira muri banki nkuru yabo aho ngaho urafata nk'igihe ibigo by'imari byose n'abanki z'Abarusiya byose byakumirwa kuri iryo soko mpuzamahanga ntihagire bikoranire na busisigara hagati yabo n'amahanga ibyo bisa naho nta kibazo byateza Abarusiya cyane mu gihe kinini kuko imirimo yabo n'ubundi bayikomeza amadevize yose bakeneye banki nkuru y'Uburusiya akaba ari yabaha amafaranga yose bakeneye y'amahanga bakayabona ibyo bikabagomisha ku isoko badakeneye kureba nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo zibahe amadolari yabo cyangwa se n'Ubushinwa ubwabwo ku mayuwani
kuko yaba yo madolari y'abanyamerika amayuro y'abanyaburayi n'abayuwane y'abashinwa ayo yose habarushye abayifitiye kongano nini cyane barayarundanjije mu gihe kinini bayafite kongano ifatika ku buryo mwese yose mu Burusiya ariho abarizwa ku bwinshi kurusha handi hose hasigaye ku mwanya wa gatanu gukinga imiryango rero cyangwa se guhagarika iyo mirimo yose y'ubucuruzi n'iyabanki n'ibigo by'imari by'Abarusiya ibyo nabyo bihita bihinduka ikintu cyagorana cyane muri ubwo buryo ufite amafaranga menshi y'ubwoko buteye kimwe nayo ukoresha nawe ubwawe nta soko umuvanaho ibyo ntibikunda mu buryo bwa korohera kuko menshi muri ayo mafaranga abari ku ruhande rwe yarayahunitse ntabwo isoko ryakomeza imbere nk'uko bikwiye byasaba ko rihindurana ry'imikorere n'imiterere cyangwa ayo mafaranga ubwayo agahinduka ateshwa agaciro ngo avanwe ku isoko iryo rikoreshwa handi si inzira yakorohera uwo ari we wese habe namba nibyo urebye mu bundi buryo ntabwo ibihano nikomerwa mu by'ubukungu bishobora gusiga ubusa uko byagenda kose nanone ubwo ngo bw'ubukungu bw'u Burusiya byabusabye kwishora mu ngamba nshya no guhiga amadevize menshi cyane mu myaka yakurikiye 2014 nyuma y'ibihano nanone umurundo bashyiriweho ku ntambara bari bamaze gushoza nanone kuri Ukraine bakigarurira intara yayo ya Crimea n'ibihano n'ubundi byari bishyizweho ngo Burusiya babwumvishe mu buryo bwo gutandukanya ibigo byose by'Abarusiya n'isoko mpuzamahanga na business zabo zose zihagarikwe cyane cyane icyo gihugu harebwa gikomirwa mu mirimo yose minini yinjiriza Burusiya menshi aho ngaho ni business nk'iby'ingufu birimo gaz na petrole kimwe n'ubucuruzi bw'imbunda na technologies z'intambara nibyo birimo akayabo ku Burusiya kugira kandi ngo n'imirimo yose yazabanye nayo ihagarikwe ku isoko Uburusiya buhombe koko nubwo abarusiya babibonaga kandi banabyiteguye koko ariko ubukungu bwabo hari uburyo bwahise bubanza guhungabana n'ifaranga ryabo iruble rita agaciro bivamo ko ibintu byose bihenda imbere mu Burusiya n'ingano y'ibyo bwacuruzaga mu mahanga iragwa ni inflation yazamutse ku Burusiya kugera kuri 16% mu bukungu ibyo ni ibihe birangwa n'iryo zamuka rikomeye cyane ry'ibiciro no kugwa kw'agaciro k'ifaranga mu gihe runaka 16% ku ijana bari ijanisha ritoroshye kuko bigereranije ubwo wenda no muri ibi bihe nk'ubwo biri kuri 7% gusa kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko n'uwo mutwe w'Abanyamerika basanzwe b'abaturage ubwongo bwo bahita batangira guta 16% ku ijana rero bya inflation ku Barusiya ni ijanisha rihambaye ibyo rero na Barusiya bemeye kwishora uko nguko mwihangana n'amahanga bararangije kubikuramo isomo rikomeye ryakurikiranye n'icyo gihe cy'ibihano byo mu 2014 ibyo barabibaze neza nabwo ubwo bazahita babuze ruble ryabo guta agaciro icyo ngo barasa n'abakireka ku bwende ku bushake kuko ntari icyo bahita bagikora hako kanya ariko intwari isumba zose kuri bo aho bahise babona noneho bafata umwanzuro wo gucuruza gaz na petrole byabo mu madevize gusa amaruble kuyabishyuramo muri iyo myaka yose barabyanga urabaha amadevize nuko babashije kugenda nabo barundanya ku bwinshi kuko yayandi yose akoreshwa mu bucuruzi mpuzamahanga barangije kandi ibigo by'abikorera imbere mu Burusiya bahagarika ibyo kuguza no gukoresha amafaranga yose ava mu bufatanye n'imikoranire n'ibigega mpuzamahanga ayo bagurizaga amahanga nuko nayo bayagabanije kugera nibura muri kimwe cya kabiri andi yose barayahunika bazigamira ibihe nk'ibi ngibi bari bazi neza ko bizagerwaho nyine ubu ngubu mu 2022 uvangiye icyo ngicyo kandi nabwo ubucuruzi bw'imbunda n'ikoranabuhanga byabo byarazamutse cyane mu bufatanye n'amasoko mashya kugeza kuri 70% uvuye mu mwaka w'2015 hanyuma mu gihe bihugu byinshi mwese imitungo yabyo n'ubu ngubu bibitsa hanini mu ngano nini cyane y'amadolari y'Abanyamerika harebwa uburyo bwo kubikamo uwo mutungo ku bihugu cyangwa se amahitamo mu mafaranga ubwo ngubwo bayabikamo mu buryo buba bwabazwe neza harebwe ku madevize akoreshwa cyane ku isoko n'ubucuruzi mpuzamahanga hafi 60% by'ibitungo y'ibihugu mu isi ni uko nguko ibitswe mu madolari y'Abanyamerika icyo ngicyo na cy'Abarusiya bakirebyeho neza kuko ngo bakeka ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari nabo bangira amadolari yabo nyine ibyo byatumye bagira amakenga ko hari ikibyo ngibyo by'Abanyamerika bashobora kubikoraho mu kubahombya byanyura no mu gufatira imitungo yabo ibyo noneho mu kubikwepa Abarusiya bahisemo kubika imitungo yabo mu buryo butari bumwe babivunja bimwe ngine muri ayo madolari y'Abanyamerika ibyo ngibyo biba 16% gusa ku mitungo y'u Burusiya muri za banki 32% bishyirwa mu mayero 13% amayuwani 6.5% mu mapawundi y'Abongereza 10% mu yandi madevize y'amahanga atandukanye naho 22% by'iyo mitungo yose y'u Burusiya bivunjwamo zahabu n'ibanga na tekinike bikomeye aho ngaho Abarusiya bitabaje mu guhunika imitungo yabo muri ubwo buryo budashobora kuba bumwe bagira ibyakorwa ko kanya ngo bihite bibakubita hasi mu gihombo ku gihugu
aho ariko nabwo byakwibazwa niba imitungo nk'iyo ngiyo nubundi kwijanisha riri mu mayuro n'amapaundi by'abanyaburayi nabyo ntacyakorwa ngo bibe byafatirwa cyangwa bihombere mu zindi ngamba nazo zashyirwaho n'abanyaburayi aho ngaho ariko nanone nibiragoye cyane kuko Burusiya bwagize ibanga rikomeye amakuru yose ajyana n'ibyavunjwemo ayo mafaranga yabo mu gihe ku bindi bihugu abari amakuru yagiye atangazwa akamenyekana kuri bose byafata igihe kirekire mu buryo nk'ubwo ngubwo kandi mu gihe ahagana mu 2014 37% bya gazi yose y'Uburusiya ariyo yacuruzwaga mu Burayi iyo ngiyo yaragiye ingano yayo iratumbagira kugera kuri 47% ahubwo abanyaburayi abariyo barushaho gucungiraho ku ngano nini cyane ku buryo bagorwa cyane ubu ngubu no kuyihagarika ngo babone irindi soko ritabahenda nk'iryo bafitanye n'Abarusiya gutandukana n'iyi gazi y'Abarusiya ni ihurizo rikomeye cyane ku banyaburayi nubwo bagenda nabo bashakisha uburyo bayigabanya ariko nabyo ntabwo bituma Abarusiya babura handi bayerekeza hariho n'isoko rinini cyane ubu ngubu bafitanye n'Abashinwa kandi mu gihe kirekire bisa no kwicara hagakorwa imibare myinshi cyane ni nyinshi koko kugira ngo haboneke hari ingufu nke Uburusiya akaba ariho bwakubitwa ngo icyo bukubiswe bucyumve koko noneho bubone kwicara mu biganiro naho ubundi cyabukorwaho ngo buhagarike imigambi yose bwaba bufite ahariho hose icyo ngicyo gisa n'ikigishakishwa kuko byinshi mu bihano biriho abisa denshi butumva ngo zibubabaze bikwiye koko nubwo nabyo atari ubusa